igihugu cya Barbados giherereye mu burengerazuba bw'inyanja ya Atlantike wegeriye Caraïbe gifite amateka atangaje ndetse n'ubwiza buri wese kwisaba yifuza kureba menye umwihariko wacyo iyi ni M250 TV tugiye kubagezaho byinshi kuri Barbados igihugu gifite ubwiza nyaburanga iwabo w'abasirimu barimo na Rihanna cyewe ndi muhire bikers Barbados ni ikirwa gikikijwe n'inyanja impande zose giherereye mu karere ka Caraïbe muri Amerika kikaba gifite ubuso bwa kilometero kare 439 aho gituwe n'abaturage baringaho gato 285,000 kuva ku mpera y'amajyepfo ugera ku mpera y'amajyaruguru y'igihugu igice kirekire ni birometero 34 bikaba 23 kuva mu burasirazuba ugana mu burengerazuba muri rusange umuzenguruko w'iki gihugu ni birometero 97 gusa uretse kuba ari igicumbi cy'abasirimu n'intiti uyu mujyi wa mafu n'amahumbezi uzwiho kugira inyende nyinshi ziwusabagiyemo kuva ku idirishya rya hoteli kugera ku muryango w'inzu y'umuturage igende muri Barbados zaba inkende muri rusange iki gihugu kibarizwamo izirenga 14,000 zahageze ziturutse muri Afrika y'Iburasirazuba ubwo abacakara bajyanwaga guhinga imirima y'ibisheke n'itabi kuri icyo kirwa niwitegereza neza inkende zo muri Barbados kuri ubu zigeze ku gisekuru cya 75 uzabona neza ko zifite ibara rijya gusa icyatsi uyu nguyu akaba ari umusaruro w'uburyo zagiye zisanisha n'icyo kirwa bizwi nka evolution ndetse ukaba umwihariko uzitandukanya na ngenzi zazo zo muri Afrika n'ahandi ku isi nubwo izi nyende zidakunda guteza amahane hari ubwo ushobora kugwa mu gaco kazo zikagukiraniraho waba utazi uburyo bwo kuzitwaraho ukaba ushobora kuhabonera urw'intama yaboneye mu bivuzo mu gihe ubonye zigusagariye nko mu nzira ni inyenzi cyane gutuza nuhubuke ngo zitera amabuye uretse kuba wazikomeretsa nazo zikarakara kurushaho ushobora no kudakiranuka na leta ya Barbados kuko izirinda mu buryo bwihariye na cyane ko ziri mu bikurura ba mukerarugendo ku baturage ba Barbados bazimenyereye ntuzatinda kubona urugwiro ruri hagati yazo nabo rimwe nari muzahura n'abagenda bazihetse ku ntugu ubundi ubone hari abazinagira ibyo kurya zikunda mu gihe abatwara imodoka bibwiriza bakagabanya umuvuduko mu gihe bageze hafi y'ibiti urugwiro rw'abanya Barbados ntirugarukira ku nkende gusa kuko runigaragariza mu buryo bakira abashyitsi n'abakerarugendo muri iki gihugu abaturage hafi ya bose bavuga icyongereza dore ko hejuru ya 99% banyuze mu ishuri iki cyongereza ni umurage w'ubukoloni bw'abongereza bakoronije Barbados mu gihe cy'imyaka 339 mu 1627 kugera mu 1966 ubwo iki gihugu cyabonaga ubwigenge uretse ururimi amazina y'imijyi itandukanye nk'umurwa mukuru Bridgetown ndetse na Buckingham Hills n'urwibutso rw'ibyo bihe bitari byoroheye abirabura Captain John Powell wageze kuri iki kirwa mu buryo bw'impanuka niwe wa mbere wakiyoboye nyuma yo guhabwa izo nshingano n'umwami w'Ubwongereza umwami James wa mbere Barbados igihugu cyacakaje abazungu ubwo Captain yagarukaga kuyobora Barbados yari kumwe n'abantu 80 bimutse bavuye mu Bwongereza ndetse n'abacakara 10 bakihagera uyu mugabo yahise abona neza ko ubu butaka bushobora kubyazwa umusaruro binyuze mu buhinzi ibi bituma batema hafi ibiti byose byari kuri iki kirwa kugira ngo habone ku mwanya wo guhingaho Abongereza ntabwo ari bo banyaburayi ba mbere bari bageze muri Barbados kuko abanyaportugal bari barahageze ubwo bajyaga muri Brazil nyuma yo kwitegereza ibiti by'inganzamarumbo byari kuri icyo kirwa Pedro Campos yakise ikirwa gifite ubwanwa Los Barbados bitewe n'uburyo ibiti yahasanze byari bifite ibijya kumera nk'amashami bireleta gutyo wagira ngo ni ubwanwa ibi biti
n'iby'abongereza batemye ku bwinshi bashaka ubutaka bwo guhingaho, uretse ko hari bice byarokotse birimo nk'ikimaze imyaka irenga igihumbi kizwi nka baobab. Kumva ubunini bw'iki giti biragoye, gusa kukizenguruka byasaba ko nibura abantu 15 bakuru bahuza amaboko umwe afasha undi mu kiganza. Nyuma yo kubona ubutaka, abaturage b'Ubwongereza barimo abakire n'abandi bakomeye batangiye kubuhabwa kugira ngo babubyaze umusaruro, ari nako abandi benshi bimutse baza gutura kuri iki kirwa. Uko Abongereza bazaga ari benshi, niko n'ibitekerezo by'icyakoreshwa iki kirwa byarushagaho kwiyongera. Birangira bari basanzwe bacuruza ibisheke bazanye igitekerezo cyo kubihinga muri Barbados. Hagati aho, uko imirimo ikenera abakozi yiyongera, umubare wabo warushagaho kugabanuka kubera ko abaturage babasangwa butaka bo mu bwoko bw'abakalbis bari barazahajwe n'imirimo ivunanye cyane bakoreshwaga, ari nako bagendaga bapfura usorongo. Ibi byatumye mu gihumbi kimwe 1661 Inteko Ishinga Amategeko ya Barbados ishyiraho itegeko ryiswe ko ryari rishinzwe kurengera abacakara, Barbados Slave Code. Nubwo mu by'ukuri ryarushagaho kubakandamiza no kurengera abakoloni, nk'urugero iri tegeko ryavugaga ko umwirabura wateje akavuyo akaba yarwana akarwanya umukoresha we w'umuzungu yahabwaga ibihano birimo gutwikwa mu isura ndetse no gucibwa ibice by'umubiri cyangwa kwicwa burundu. Ku ruhande rw'abazungu, iyo yicaga umwirabura yacibwaga amande ashyirwa mu isanduku ya leta, yakongera kwica undi amande akishyurwa umukoresha w'umucakara. Ntangingo y'iri tegeko kandi yagenaga uburyo abirabura babaho, byaba mu bijyanye n'uburenganzira bwa muntu cyangwa ibindi. Uretse ko ryategekaga umukoresha w'umuzungu kugenera umwirabura imyenda nabwo inshuro imwe mu mwaka. Uko imirimo yarushagaho kuba myinshi, abirabura baturutse muri Afurika barushijeho kujyanwa muri Barbados, ariko by'umwihariko abazungu baturutse mu Bwongereza nabo bakoze iyi mirimo y'uburetwa, ikintu kitari gisanzwe muri ibyo bihe. Aba bazungu babaga ari abantu bakoze ibyaha iwabo, cyangwa se ugasanga ari ba bantu bifuzaga kujya mu bindi bihugu bagasabwa gukora imirimo y'ubucakara mu gihe kiri hagati y'imyaka 5 n'7 mbere yo guhabwa uruhushya rwo kwimuka. Mu gihumbi kimwe 1833 Ubwongereza bwashyizeho itegeko rihagarika ubucakara bucibwa muri Barbados mu gihumbi kimwe 1834. Icyakora imirimo yo mu mirima yakomeje gukorwa, ariko kuri iyi nshuro hakemeranwa ku masezerano hagati y'umukozi n'umukoresha. Hari ubwo byabagaho ko umukozi agirana ikibazo n'umukoresha we, cyangwa se umukozi akabona akazi keza ahandi bityo agashaka kwimuka. Muri ibyo bihe ubutaka bwose bwa Barbados bwabarizwaga mu maboko y'Abongereza, ku buryo abakozi bahoze ari abacakara batashoboraga gupfa kubona ubutaka bwo kubakaho buri hafi y'akazi kabo. Ibi byatumye biga amayeri adasanzwe bakaga inzu zimukanwa zikozwe mu mbaho ntizigire imisumari myinshi kandi ntizubakwe ku musingi uri mu butaka, ahubwo zigashyirwa ku musingi utari mu butaka. Izi nzu zikiboneka muri Barbados zitwaga chateau. Mu gihe umukozi yashakaga kwimuka ahitaga asambura ibice bigize inzu ye akabyimurira aho agiye gukorera, akenshi atizwa ubutaka n'umukoresha we mushya. Mu gihumbi kimwe 1966 Barbados yabonye ubwigenge, ariko ikomeza kuyoborwa n'umwamikazi w'Ubwongereza kugereje ubundi mu gushyingo umwaka ushize ubwo iki gihugu cyakuragaho umwamikazi Elizabeth II. Impamvu Barbados igereranywa nk'ikirwa cya Paradizo, mu bakerarugendo miliyoni 1 basura Barbados buri mwaka, nibura 39% basubirayo muri iki gihugu, aho kiri mu bya mbere ku isi mu kugira umubare munini w'abakerarugendo bagisura inshuro irenze imwe. Nubwo ari igihugu gihenze ndetse kigashyigikira ubukerarugendo bwo ku rwego rwo hejuru bizwi nka high end tourism, nk'uko bimeze ku Rwanda usanga abasuye iki gihugu birengagiza izo mbogamizi zose bagasubirayo bitewe n'uko ari igihugu cyiza by'agatangaza. Ku bantu benshi kabuhariwe Rihanna uzwi nka riri muri Barbados, niwe kirango gikuru icy'icyo gihugu,
ahanaherutse gushyirwa mu ntwari z'igihugu ndetse agace yakuriyemo kari mu nkengero za Bridgetown akakitirirwa aho ubu ngubu kahindutse Rihanna Drive. Uyu muhanzi ni ambasaderi w'igihugu cye mu bijyanye n'ubukerarugendo, aho kubera izina afite muri Amerika wari w'Abanyamerika basura Barbados wiyongereyeho 117% hagati ya 2017 na 2018, ibyo bikiyongera ku nkunga akunze gutera icyo gihugu, naho mu bihe bya COVID-19 yatanze agera kuri miliyoni imwe n'igice z'amadolari. Uretse Rihanna, ubwiza bwa Barbados bugira uruhare rufatika mu gutuma iki kirwa gihinduka paradizo y'abakerarugendo. Nubwo ari igihugu gito, Barbados ifite beach 50 ziri mu nziza ku isi, ikagira amahirwe yo kuba idakunzwe kwibasirwa n'inkubi y'umuyaga uzwi nka hurricane, bitewe n'uko aho iherereye ari ku ruhande rw'inzara y'umuyaga. Abaturage ba Barbados bazwi nka Bajan ni abantu bagira urugwiro cyane, aho bakunze kuvuga ko igihugu cyabo bita BIM rikomoka ku ijambo ry'ururimi rwa Igbo rukoreshwa muri Afrika y'Iburengerazuba, rigasobanura urugo ari isoko y'ubuzima. Ni mu gihe kandi koko aba baturage bari mu baramba kurusha abandi ku isi, aho babaho imyaka 79 ku mpuzandengo. Ibanga ryabo rikubiyemo indyo zihariye bagira zirimo amafi aguruka, frying fish, akunze kuboneka ku nkombe z'icyo kirwa. Aya mafi ntabwo ashobora kuva mu mazi mu gihe kirekire, uretse kujya yiterera akava mu mazi ubundi akaba yagenda intera ingana na 200 mu kirere akoresheje ibice byayo bijya kumera nk'amababa mbere yo gusubira mu mazi. Ijuru y'aya mafi, aba baturage bakunze kurya ibiryo bikurwa mu nyanja bakarenzaho ibimeze nk'amandazi yo muri Afrika bita tamarind, ubundi bagakunda ibiribwa birimo inyama, imboga, umuceri n'ibindi bitandukanye. Buri mwaka iki gihugu gitegura ibirori bizwi nka Crop Over Festival, bigamije kwishimira umusaruro w'ubuhinzi bw'ibisheke uba warabonetse. Bikarangwa n'imbyino zidasanzwe, imyambaro yihariye n'indi mihango gakondo, cyane cyane iyarangaga abacakara b'abirabura. Muri ibi birori byatangiye kwizihizwa ahagana mu 1780, kirazira kwicwa n'icyaka kuko inzoga zirimo Mount Gay Lamb yatangiye kwengerwa muri Barbados ahagana mu 1730, aho yoherezwa mu bihugu birenga 140 ku isi, iba yasusurukije abitabiriye ibyo birori. Ibi birori kandi ni umwanya mwiza wo kwakira abakerarugendo baturutse impande zose z'isi, dore ko muri 2019 uru rwego rwari rugize 17% by'umusaruro mbumbe w'igihugu, rukanatanga akazi kuri 12% by'abaturage bose. U Rwanda rushobora kubaka umubano na Barbados mu bijyanye no guteza imbere ishoramari mu bukungu mu rugendo rurimo rwo guhindura Kigali icyicaro cy'ibigo by'imari muri Afrika. Barbados yateye imbere cyane muri iki cyiciro, aho binyuze mu ivugururwa ry'amategeko, gusonera abashoramari n'ibindi bikorwa byorohereza abashoramari. Urwego rw'imari muri Barbados ruhagaze neza cyane. Umusaruro mbumbe wari $5.2 billion by'amadolari, umuturage umwe yinjiza $18,000 by'amadolari, nk'uko imibare yo mu 2019 ibyerekana. 90% by'abatuye iki gihugu ni abirabura, abandi bakaba bafite inkomoko mu Burayi n'ahandi. Mu mikino ikunzwe muri iki gihugu harimo cricket, kugendera ku nyanja ndetse no gusiganwa ku ifarashi. Ubwo Perezida Kagame yari muri iki gihugu yahuye na Sir Gary Soberts ndetse na Sir Wesley Hurley, babiciye bigacika mu mukino wa cricket ku rwego rw'isi. Iyi ni M250 TV, ni mu gice cyahariwe amateka, naho njyewe babibagezagaho ndi muhire. Ndabashimiye.